Umuryango wa Paul Rusesabagina urashinja guverinoma y'u Rwanda uruhare mu gushimuta Paul Rusesabagina. Kuwa kabiri uyu muryango n'abanyamategeko bawunganira bakoresheje ikiganiro n'abanyamakuru basobanura ikirego batanze gisabira uyu muryango impozamarira. Inkuru ya Tim Ishimwe. Mu kiganiro wagiranye n'abanyamakuru ejo kuwa kabiri, uwo muryango n'abawunganira mu mategeko basobanuye ishingiro ry'ikirego kuri leta y'u Rwanda. Abanyamategeko barimo uwitwa John Eves bagarutse ku kuba Rusesabagina yarajyanwe mu Rwanda akuwe ku butaka bwa Amerika, aho yumvikanishije ko uburyo yageze mu Rwanda ari ishimuta kuko bitakurikije amategeko. Kuri ibyo John Eves akagira ati, ntidushobora kwemera ko hari umuntu ushimutirwa ku butaka bwa Amerika mu nzira izo arizo zose. Abajijwe impamvu iki kirego baregamo leta y'u Rwanda cyatangiwe hano muri Amerika, umunyamategeko John Eves yasubije ko impamvu ari uko icyaha ariho cyakorewe, anongeraho ko ariho hari ubutabera bwizewe. Aba banyamategeko bavuze ko leta y'u Rwanda yahawe igihe ntarengwa ku bijyanye n'iki kirego. Leta y'u Rwanda ifite gusubiza kugeza ku itariki ya 8 y'ukwezi kwa gatanu kuri ibi birego, itagira icyo ishaka kubivugaho urubanza rugakomeza. Kimwe mu bibazo byabajijwe n'abari bitabiriye iki kiganiro ni ukumenya niba hari ibimenyetso byashingirwaho urukiko rukemeza ko icyo ari icyaha, mu gihe narwo ubwarwo rwakikorera iperereza. Undi munyamategeko Kate Gibson wunganira umuryango wa Rusesabagina yagize ati, ndagushimiye cyane. Mu by'ukuri ibyabaye kuri Paul Rusesabagina ni ibintu bibabaje ku buryo byageze no ku rwego rwo gukorerwa iyicarubozo. Itsinda ry'umuryango w'abibumbye ryarebye ukuntu ifungwa rya Paul Rusesabagina ryagenze, ndetse rinareba igihe cy'iminsi igera kuri 4 bitazwa aho ari. Yajyanywe mu Rwanda ku itariki ya 27 y'ukwezi kwa 8, yongera kugaragara mu ruhame imbere y'itangazamakuru ku itariki ya 30. Kate Gibson yavuze ko leta y'u Rwanda yemera ko yafashije mu kugeza Bwana Rusesabagina i Kigali, aho yishyuye indege yamujyanyeyo, agashimangira ibi avuga ko na Johnson Businge wari minisitiri w'ubutabera nawe ubwo yabyemereye ubwo yari mu kiganiro kuri televiziyo ya Al Jazeera. Leta y'u Rwanda yumvikanisha ariko ko itabwa muri yombi rya Rusesabagina ryakurikije amategeko kandi n'uburenganzira bwe butigeze buhungabana. Aba banyamategeko basabira umuryango wa Paul Rusesabagina impozamarira ya miliyoni 400 z'amadolari y'Amerika mu gihe urukiko rwabyemeza. Ijwi ry'Amerika ryashatse kumenya icyo u Rwanda rubivugaho. Kugeza turangiza gutegura iyi nkuru, umuvugizi wungirije wa leta y'u Rwanda yatwohereje ubutumwa bugufi kuri telefone adusobanurira ko ari mu nama, ko yaza kutuvugisha irangiye. Isaha y'amakuru rero igeze tutarabasha kuvugana nawe. Urubyiruko rutuye mu mudugudu w'icyitegererezo wa Karama i Nyarugenge mu mujyi wa Kigali ruvuga ko rubangamiwe no kutabona icyo rukora cyarufasha kwiteza imbere. Leta y'u Rwanda yatuje imiryango isaga 200 muri uwo mudugudu mu mugambi wo kubavana mu manegeka bari batuyemo. Eric Bagira ubusa yasuye uwo mudugudu ategurira inkuru. Hano ni muri parikingi, ku buryo ufite imodoka araza agaparika, Esaru wasuwe nawe afite imodoka nawe araza agaparika nta kibazo. Bwana Abel Mbyariyehe, umukuru w'umudugudu w'icyitegererezo wa Karama i Nyarugenge mu mujyi wa Kigali, arawutambagiza ijwi ry'Amerika. Hamwe hepfo ni mu gikari, ni ku marembo, aba nabo ya ni amarembo yabo, ibikari byo birebamo hagati. N'umudugudu watujwemo abaturage bo mu turere tw'umujyi wa Kigali bari batuye mu manegeka. Madamu Sara Nyiramuhire ni mutwara sibo muri uyu mudugudu, yahoze atuye mu manegeka yo mu Myembe i Gasabo. Aravuga ko byashobokaga kumuviramo urupfu iyo batinda kumwimura. Njya mvuga ngo nagize n'umugisha kuko aho nari ntwengeye haranagiye, ubwo iyo haza kugenda tutahakuwe wenda hari kugenda nijoro tugapfana n'umuryango. Ariko ubwo ndashima ubuyobozi kuko bwatwitayeho. Abatujwe muri uyu mudugudu barashima ko ibikorwa remezo by'ibanze byabegereye, ariko banabangamiwe no kuba urubyiruko rwabo rudafite uburyo bwo kubona icyo gukora cyaruteza imbere. Madamu Nyiramuhira asanga ari ihurizo rikomeye. Twagumije gusaba ubuyobozi ikibuga ngo abana babona ahantu bagira gute basohokera bakinire. Dufite abana barangije kwiga, nta gakiriro tugira hafi aha, nta mashuri y'ubumenyingiro tugira. Ibyo ngibyo twagumije kubisaba ubuyobozi ngo urubyiruko rwacu rubona aho rusohokera, cyane cyane ko mu baturage dufite urubyiruko nirwo rwinshi dufite. Nzabandora na Mazimaka ni urubyiruko rwo muri uyu mudugudu wa Karama. Babwijwe ry'Amerika ko nk'uko ubutegetsi bwabatekerejeho bubakura mu manegeka, igihe rwababonera uburyo bwo guhanga imirimo by'abakarusho. Icyo gukora usanga ari gikeya, baduhaye nk'agakiriro kuko ushoboye kubaza, ushoboye gusudira, ushoboye gusuka
kuko agakiriro gakorerwamo ibintu byinshi. Amashuri y'imyuga ntayo, baduha ibyo ngibyo twaba dushubijwe. Turasaba imishinga yadufasha nk'urubyiruko, turasaba utwo dukiriro tukajyamo tukiga iyo myuga, yadufasha cyane kuko kubona turi hano usanga turi abantu batanu, turi hano nta kintu turi gukora, turi urubyiruko ni ikibazo. Bwana Mbyariyeho ukuriye umudugudu wa Karama, nyuma yo gushima ibyiza ubutegetsi bwabagejejeho, nawe agasanga bagikeneye ubundi buryo bwafasha urubyiruko rwabo. Hiyongereho n'agaciro nabyo byaba ari akandi karusho kugira ngo n'uwarangiza kwiga mu gihe atarabona akazi nawe akabonaho yaba ari gushakira ubuzima bwa buri munsi. Byadufasha cyane, umuntu ashobora kuba afite diplome ariko mu gihe atarabona akazi kavuga ati wajya hariya nabona icyo nkora. Avugana n'ijwi ry'Amerika, Bwana Christophe Ntirushwa uyobora umurenge wa Kigali yatubwiye ko mu ntangiriro z'uku kwezi kwa gatanu baratangira guha amahugurwa urubyiruko rwa Karama ku mishinga itandukanye yo kubateza imbere. Bashonje bahishe ariko nabo bahindura imyumvire kuko nayo mahirwe aba yabonetse yaje nanone iyo tuteguye kwakira no guhindukana nayo ntabwo bigenda neza. Hari gahunda rero yuko urubyiruko rugera kuri 355 rwamaze guhugurwa ndetse rushyiraho n'amatsinda, dukorana identification cyangwa se sanga n'ibyo bakeneye gufashwamo. Uretse ku ikubitiro hari gahunda vuba ahangaha yo gutangirana n'urubyiruko 100. Hari abaza gukora ibya gadaringi, hari abaza kugura ku bintu byo gukora za greening, imirima y'ibihumyo, none tukabahinga n'amasoko, hari abaza gukora ibijyanye n'ikoranabuhanga, hari abaza gukora ibirebana na ubudozi, hakaba na gahunda yo kubahuza n'amasoko ku buryo umusaruro bazajya bakoramo bazajya bawujyana ku masoko azaba yateganijwe, noneho amafaranga avuyemo azongere ase nk'aho ahererekanwa kugira ngo urubyiruko rwose ruzaba rurangije guhugurwa ariko ari nabwo ruhabwa ibikoresho by'ibanze bigufasha kugira ngo urusheho kwiteza imbere. Aha muri uyu mudugudu abawutujwemo abana boroje inkoko za kijyambere. Umuganga wita kuri izi nkoko ni Bwana Dieudonné Hagumubwenge, yatweretse ibiraro birimo inkoko zigera ku 3500. Ni inkoko zigerageza kuba ari ntoya cyane twakuye mu zindi kubera ko zarazibangamiraga, rimwe na rimwe zirwaga zizirya ugasanga zirihishe. Niyo mpamvu twafashe umwanzuro wo kuzizana hano kugira ngo tuzihe ubwisanzure bwazo bwizewe. Ahangaha naho ubona ni inkoko nini zitera. Bwana Leonard Nduguyangu, perezida wa koperative Icyerekezo cyiza Karama yororeza inkoko, yatubwiye ko ari ihame ko buri muturage utuye mu mudugudu aba umunyamuryango kugira ngo mu gihe akeneye amagi bimworohere. Uko byamera kose hari igihe twageze aho inyungu yaba yabonetse tugatanga amagi, ariko niyo tutayatanze gutya y'ubuntu ni ukuvuga ngo dushyira ku giciro cyo hasi ku muntu utuye muri uno mudugudu. Umuranguzi icyo aje kuranguraho n'umunyamuryango akaba ari cyo aguraho ya magi, akayabona ku giciro cyo hasi. Naho ku mukuru w'umudugudu wa Karama we agashimira ko ubu bworozi bwanafashije mu guhangana n'ikibazo cy'imirire mibi ku bakiri bato. Twatuye mu mudugudu dufitemo abana 12 bari mu mirire mibi. Kwa kundi leta irebera umuturage ariwo yaduhaye bwa bworozi budufasha kuzamura aba bana bava muri ya mirire mibi, nabi uyu munsi bari ku kigero gishyitse cy'abana bakura neza, batari ingwingiri, bakura neza, ndetse mu mpande zose zisabwa ko umwana agaragaza ubuzima bwiza. Icyo rero ni ikintu cyiza, nshimira ubuyobozi. Gutuza abaturage mu midugudu ni imwe mu ntego ubutegetsi bw'u Rwanda bushyize imbere. Mu gihe cy'imyaka 5 byibura buri mwaka u Rwanda rwubaka umudugudu w'icyitegererezo cyane kuba batuye habi. Aba batuye Karama ni imiryango igera muri 240 igizwe n'abaturage basaga 1200 biganjemo urubyiruko bagiye kuhamara imyaka 3.